Ikaze muri My Identity Youth Talk Show aho tugiye kuzajya twungurana ibitekerezo nk'urubyiruko rwa Gikristo. Uyu munsi tugiye kuba tuganira kuri topic ya My Identity and twizeye ko muri bugubwe neza. Uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye turi bufatanye kuyobora iki kiganiro ariwe Columbus. Turabakiriye turi kumwe n'abandi bashyitsi benshi turi kumwe muri iki kiganiro twungurana ibitekerezo ku bijyanye n'imibereho twese tugira nk'urubyiruko. Ngira ngo nakwakira abashyitsi abatumirwa turi kumwe uyu munsi. Reka mpere iburyo bwanjye. Banyita Hatungimana Regis ko nk'urubyiruko tuziranye bakunda kunyita Regis Hat. Murakoze cyane, nitwa Lambert Bariho. Twagera hirya tukaba dufite umupapa. Yego murakoze, nanjye nitwa Fabrice Nzeyimana. Turabakiriye. Yego mwese muri kumwe natwe mwabonye abatumirwa dufite, ariko we save best for last. Umushumba wacu, apotre wacu, mind behind this talk show, ariwe umubyeyi wacu, mama wacu, apotre Alice Mignon. Turakwakiriye, ugiye kitubwira nk'urubyiruko. Murakoze, tunejejwe no kubana namwe. Bamwe ni ku mugoroba, abandi ni mu gitondo, aho mwaba muri hose. Tunejejwe no kubana namwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nanone tunejejwe no kubana namwe abatumirwa bacu turi bashe kubana uyu munsi, kandi turizeye tudashidikanya ko turi bugire ibihe byiza hamwe nabo. Hanyuma rero nk'uko mu minsi ishize twari tumaze iminsi dufite ibiganiro hamwe namwe, umugore mu ihema, umugabo mu marembo. Rero twagarutse, ariko twagarutse dufite nanone inyito cyangwa se teme yitwa My Identity, igikorwa kitari gisha muri Women Foundation Ministries, ariko tujya dukora mu buryo busanzwe mu bihe bitandukanye, cyane cyane ko tugikora dushaka kugira ngo byibura abantu benshi dufite cyangwa se urubyiruko cyangwa se abantu bakuzeho ariko bari hirya no hino abimana yagiye igirira neza. Hari ubwo bibaho ugasanga umuntu asanzwe asenga, asanzwe akijijwe, ariko yagirirwa ubuntu bwo kujya hakurya y'ahantu asanzwe asengera, cyangwa se yagirirwa ubuntu bwo kubasha kubona promotion, kujya kuri marketplace, ugasanga hari icyo ari cyo agenda atakaza. Rero niyo mpamvu twagize iyi teme twita My Identity, cyangwa se icyo ndicyo gishobora kundanga aho n'abandi hose. Rero niyo mpamvu dufite iyi gahunda yitwa My Identity. Tuzakomeza kuganiramo n'abantu batandukanye, tuzagenda tugiramo ibiganiro bitandukanye. Twagiye tugira ibiganiro bivuga ku bantu bashaka kubaka, ku bantu bashaka kugira ibyo bageraho, ariko dusanga ibyo byose niyo byagenda biza hari icyo ndicyo ngomba kubanza kubaka. Muri ibi bihe rero dutegura iki kiganiro, natekereje ku kintu kijyanye no kwishakisha. Hari igihe umuntu atakaza cyangwa se yumva abuze uwo ari we, cyangwa se sinzi ukuntu nabivuga icyo ari cyo. Niyo My Identity, identite yanjye nicyo ndicyo. Kuko nahoze ntegura nza gusanga nyine harimo identite na identification. Hari icyo bita ikiranga umuntu, ariko nanone aha turashaka kuvuga none icyo umuntu ari cyo. Ariko tugiye muri Kristo dusanga nanone tufite icyo tugenda tuba cyo muri Kristo Yesu. Amen. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo yaturemeye imirimo myiza, yagambiriye kera kugira ngo tuyigenderemo muri Kristo Yesu. Yo ni imirimo, ariko hamwe n'ibyo byose hari icyo ndicyo mbere y'imirimo, mbere yo kuba umudiyakoni, mbere yo kuba umuririmbyi mwiza, mbere yo kugira urugo rwiza, hari icyo ndicyo. Niyo mpamvu twashyizeho iyi gahunda ya My Identity kugira ngo dukomeze twumve, twungurane ibitekerezo hamwe n'abantu batandukanye kugira ngo ibintu tubigenderemo. Ndabisobanura cyane ko ari umunsi wa mbere. Hari ijambo dukunze kuvuga ngo who am I? Se ndinde mu bintu byose ndinde. Hari igihe tujya twiruka dushakisha ibyo twatakaje, yewe tukagira n'ibiterane bivuga ngo tugiye kugaruza ibyo twatakaje, tukagaruza amazu, tukagaruza abagabo, tukagaruza abagore, tukagaruza abana. Ariko hamwe n'ibyo byose twatakaje tugerageza kugarura, naje gusanga ko hari igihe tugaruza ibyo twatakaje ariko twe tukananirwa kwigarura. Ugasanga twebwe kwigarura twaritakaje ntibyoroshe. Ese umuntu wibuze abameze ati? Kenshi rero iyo tuvuga kuri My Identity no kugira ngo umuntu asubire hantu abavuga atari ku bundi ndinde muri ibi bintu. Ese Columbus, turaza kuganira twese. Mwari muzi ko uba no muri war worshiper, uri umuntu twese tuzi, uzi ko ushobora no kuririmba ukaba umudiyakoni, ukaba umuririmbyi mwiza, ukaba worship leader, ukabasha kuba on time,
ariko nyuma y'ibyo byose ukabasha no kumvira ibyo mu itorero ibyo mu idini, ariko nyuma uri ku ruhande ukumva urabaza se Columbus ubundi uririmba kuri women nindi oya, hari ibyo abahanuzi bambwiye ko ndibyo hari ibyo wenda umushumba yanyigishije ndafata, ariko ubundi ndindi. Twaje gusanga abantu benshi bari lost, ariko hari abantu bari lost inside, ugasanga n'umuntu wakiriye Yesu umwami n'umukiza ari no mu rusengero, ariko yabaye lost in the church, yabaye lost imbere kuko yatakaje cya kintu cy'uwariwe no hanze kimwe na kimwe. Rero tugarutse ku rubyiruko, hari ukuru rubyiruko rwose bafite ishaka, bafite ibintu bitandukanye bashaka kugeraho, ariko twifuje kugira ngo tuganire n'urubyiruko, tuganire n'imiryango, twongere tumenye abo turibo. Nitumenya abo turibo bizadufasha. Tugendera mu ijambo riri muri Daniel 1:8 havuga ngo Daniel agambirira mu mutima we, agambirira mu mutima kutaziyandurisha ibiryo by'ibwami. Uyu muhungu baramunyaze, bamunyagana bagenzi babo, abahungu 3 banyaganywe, baza kunyaganwa batwagwa muri Babylon. Bagiye ariko kuko bari bafite bagumanye identity yabo, bagumanye icyo bari cyo, guterurwa cyangwa se kujya muri captivity ntago byabambuye icyo ari cyo, bari bazi ibyo bari byo babanyagana nabyo barabijyana, ariko bageze na kure bagumana bya bindi bari byo. Niyo mpamvu batavukama ibigirwamana, niyo mpamvu cya gishushanyo cya zahabu Daniel ntabwo yigeze agipfukama imbere. Murabizi ko Daniel byageze n'igihe yajyaga asenga 3 ku munsi, yewe agakingura idirisha abandi bari barabihinyuza, kuko ntiyigeze atakaza identity ye. Siwe gusa, muzaga umukobwa ndumva ari mu bami ba kabiri, ni umukobwa utazwi izina ariko wanyazwe, bamutwara muri Syria, yisanga ari mu rugo y'umujenerali witwaga Namani umukuru w'ingabo, aba muri urwo rugo. Ahageze murabona ko atatagaje identité ye, uwo yarari we niwe yakomeje kuba we no kwa Namani. Rero turashaka kugira ngo twakira abatumirwa bacu, tuganire kuri identity, dukomeze twumve ibyo umwami Imana atubikiye mu biganiro. Imana ibaho umugisha. Murakoze cyane Apostle kubw'iryo jambo rifungura talk show. Ubu tugiye kujya mu gice cyo kubaza ibibazo. Ndabizi ko twese turi bwige, kandi buri wese uri kureba I know kuri butahane isomo, uri butahane ikintu gikomeye wize muri identity yawe n'icyo uri bukuremo. So turatangirana nawe Mr. Lambert, uratubwira ese iyo bavuze ikikuranga wumva iki? Urakoze cyane. Kuri icyo cyo kuvuga ibiranga umuntu, ntekereza ko wakibajije ushaka kumenya identity bivuga iki, kubera ko birenga ibyangombwa umuntu afite nk'uko Apotre yabyise identification. Ikindanga gituruka mu wundi we. Ushobora kuba unziho ko ndi umuririmbyi nk'uko byavuzwe, umuvugabutumwa, umupapa, ibyo byose ni ibindanga inyuma, ariko uwo ndi we ni wa muntu w'imbere. Ngiye gusobanura rero identity, navuga ngo mu magambo make ni umuntu ari we nyakuri, apana uwo yigize, apana uwo yagizwe n'ubuzima, apana uwo yagizwe na societe. Uri we nyakuri. Uri we nyakuri rero ntago ubyiha. Identité si ikintu wakwiha ngo ni naho wenda mbivuge gutya. Hari igihe tugira ikintu cya identity crisis, aho umuntu ayoberwa uwo ari we, ariko akenshi biba byaturutse kuki. Hari uwo ndi we swat ntakibuka, swat warengejweho, cyangwa se ntacyemera, ntagishaka, nshaka ikindi, noneho uwo nibwira ko ndi we agatandukana n'uwo ndi w'imbere, bityo bikazana amakimbirane yanjye giye ubwanjye. So ugiye gusobanura rero identité, wavuga ngo n'uri we nyakuri, atari uwo wagizwe na societe, atari uwo wagizwe n'ubustar kubera ko abaye umustar, atari uwo wagizwe n'ibigezweho, ahubwo uri we nyakuri. Muri hangana nge muri Bibiliya, kuko sinavuga ntavuze Bibiliya. Bibiliya tubwira neza ko twebwe turi abantu Imana yaremye. Iyo niyo identité de base. Ntabwo ndi umwana wa mama na papa gusa, ahubwo ndi umuntu Imana yaremye. Ibyo tubisangiye n'umuntu wese uri kuri iyi si ya Nyagasani. Ariko iyo noneho mpindutse umukristo,
hari indi identite mfata kandi nkayihabwa n'uwo mubano natangiye n'urwo rugendo natangiye. Nkoresha Bibiliya rero. Bibiliya iravuga muri Yohana igice cya mbere uhereye ku murongo wa 11 kugera 13. Harimo amagambo meza cyane. Aravuga ngo Yesu yaje mube abe ntibamumenya, ntibanasobanukirwa uwo ari we. Ngo ariko nyamara yari yaje mu bantu be. Ku murongo wa 12 hakavuga ngo icyakora abamwemeye bakizera izina rye, ngo hari ikintu yabahaye, n'ubushobozi cyangwa se ni right. Nkunda Bibiliya y'Icyongereza imwe nivuga ngo ni right yo kuba umwana w'Imana. So iyo identity rero niyo twakira iyo tuje kuri Kristo. Ntabwo nkomeza kwitwara mbere wambonye Imana wa Kamatsira n'ahandi nkaho, ahubwo mpinduka umwana w'Imana. Hari relation itangira, hari umubano utangira iyo ngiye gahinduka identity yanjye. Ndongeraho ikindi cyanditswe cyo muri Yohana wa mbere igice cya 3 umurongo wa mbere kugera kuwa ushatse wageza kuwa 3. Yohana batangara cyane akavuga ngo murebe urukundo ruhebuje cyane urwo twakunzwe n'Imana Data, ngo rwatumye twitwa abana b'Imana. Akantu rero gakomeye kari muri iryo jambo aravuga ngo bakundwa, ngo ubu turi abana b'Imana, ngo kandi niko turi. Nibaza igituma Bibiliya insista ku bintu yavuga turi abana b'Imana, bakundwa turi abana b'Imana kandi niko turi, bakabyensistaho cyane. Kubera iki? Kuko iyo niyo identite yacu. Impamvu mpereye kuri ibi bintu ni iyi. Hari igihe twumva identite yacu ari ubukristo bigahinduka ikintu cy'igisysteme kiri aho ngaho, ariko identite yo kuba umwana w'Imana ituruka muri relationship, mu mubano dufitanye n'Imana. Bityo rero ntabwo ari biterwa nuko twicaranye na apotre, ntabwo biri buterwe nuko nsengera aha, ntabwo biri buterwe nuko nabatijwe, ahubwo biraturuka mu mubano wanjye n'Imana. Niba rero bituruka mu mubano wanjye n'Imana, buri ibindi byose biza gukurikiraho ni secondaire, ariko naho ngaho biri gupfupfunuka. Bya bindi byananiye, bya bindi nashoboye, byose biraturuka muri uwo mubano wanjye n'Imana. Kuko ntago Imana yavuze ngo murebe urukundo Imana ruhebuje Imana yadukunze rwatumye twitwa abakozi b'Imana. Ibyo nibyo dukunda tukabigira identity, umukozi w'Imana, the man of God, the powerful anointed n'ibindi byose. Ariko Bibiliya yo igiye kubisubiza iravuga ngo identite yacu ni ukuba abana b'Imana. Iyo bitekerejeho rero ukibaza kuba umwana w'Imana icyo bivuze, ni ibintu ngira ngo bitugora kwakira, kubera ko mu busanzwe y'uri umwana w'ahantu hakomeye. Ahantu nakuriye habaga abantu babiri batunze imodoka, ku buryo twiga muri primaire bigeze batubaza, murabizi uko kera babazaga ngo uzigira iki, ushaka kuzaba iki. Abo bagabo rero umwe yitwaga Feliciane, undi yitwa Simone. Umwana umwe arareba baravuga atari kurabizi, nintigira ubu Simone nzigira ubu Feliciane. So icyo mbivugiye ni iki, nuko kuri we identite yo kuba yasa n'umwe muri abo yari muhagije. Noneho mwibaze kuba turi abana b'Imana, ntabwo tutaraba Simoni, tutaraba Feliciane, tudaturuka, ariko turi abana b'Imana. Iyo identite rero kutayigenderamo no kutayisobanukirwa biri mu bituma ibintu byinshi bipfa mu byo twita n'ubukristo, kuko bigeraho bigatakaza ubuzima, bigahinduka system iri inyuma, bigahinduka ikintu kiri inyuma. Hari amategeko ngomba gukurikiza, hari amabwiriza ngomba gukurikiza, ariko bidaturutse muri relationship. Buri muntu witirirwa izina ry'Uwiteka aramutse yakiriye ya identity, akazi k'abashumba kakoroha, akazi k'abaririmbyi kakoroha. Kubera iki? Kubera ko twese twaba cooperating from that identity. N'ama crisis tugenda tugira, yaba mu rusengero yaba hanze yayo, akenshi yavaho kubera ko namenye kuri mwene data, nkamenya ko koko uwo nita papa nawe ari papa wawe. Burya ntacyo twapfa, burya ntabwo nagutera imijugujugu, ariko impamvu nyigutera nuko mbona uri competition. Kandi kuko ubona uri competition ntabwo bituruka muri ya identity yo kuba namenye ko ndi umwana w'Imana. So sinzi rero niba nasubije ikibazo cyawe cyangwa niyongereyeho n'agakeregeshwa kanjye, ariko identity nyumva nk'uwo ndiwe beyond
ibindi bintu byose. Ni ikintu kitari icyo nigira, ahubwo nagizwe swate n'uwandemye. Ari naho twaje mu ijambo ry'Imana, dusanga twese turi abantu b'Imana, ariko twabamenye Kristo tugahinduka abana b'Imana. Noneho tugatangirana ibyo dukora byose, ibindi bituruka inyuma, bya bindi bigaragara inyuma, byose bihera kuri iyo relationship dufitanye n'Imana, kandi niyo identity dufite nk'abana bayo. Amen. Mukiri naho ngaho hari ikintu mva nababaza. Yego, nta kibazo. Ni gute iyo true identity umuntu ashobora kuyibona ntagire doubt? Urumva ko ariyo iri original. Ni gute umuntu ashobora kuyibona first of all akavuga ati niyo ya nyayo, n'undi wese donc turi mwisi, n'Imana yaravuze ati, na Yesu yaravuze ati ntubakure mwisi ahubwo yibarindiremo. Ni gute ya identity rero nko muri iki kiganiro nibyo turi no kuvugamo ishobora kugaragara mu bihe bya none bitari bya bindi bya ba Paulo, cyangwa turavuga nk'igihe cy'ubukristo bwa none? Duhe iyo image uburyo ishobora kuba yagira umumaro mu bukristo bwa none. Imwe mu ngorane dufite ni uko ubukristo bwacu butari biblically based, buri church based. Ubukristo ndibwo buterwa naho nsengera. Ni nayo mpamvu uzarebe hari ibyo tugonganaho, kavuga ngo ariko iwacu barabyemera, undi nawe akavuga ngo ariko iwacu barabyemera. Kubera iki? Ntabwo ari Bibiliya ibyemera, ahubwo naho nsengera. So kugira ngo rero ubwo bukristo bushoboke, bisaba ko bubanza dusubira ku bukristo buri biblically based, cyangwa se buri biblically defined. Bivuga iki? Ni ugusubira ku ijambo ry'Imana, tukabaza ijambo ry'Imana, ariko ubundi urivuga iki? Kanguhe nk'urugero, uwo murongo nasomye wo muri Yohana harimo ibintu bivugwamo, ukicara ukabireba ukavuga uti ibi birashoboka, cyangwa ni cya gipindi. Umurongo wa 13 wa Yohana wa mbere w'igitabo cya Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana, haravuga ngo abo ngabo ntago babyawe n'ubushake bw'umuntu, abo ngabo bahindutse abana b'Imana. Ntabwo ari mama na papa babishatse, ntabwo ari umushumba wabishatse, ntabwo ari nabo ubwabo babiharaniye cyane, ngo ariko ni Imana y'ubwabo yababyaye. So ntabwo, reka mbivuge gutya, kera mu Kinyarwanda baravuga ngo se w'umwana amenywa na nyina. Bivuga ngo twese turicara tukavuga ngo uyu ni data, uyu ni data, rimwe na rimwe ukabona Musa, ukabona nibi Musa, ugatangira kubyitiranya ko ukavuga turabyemeye, kandi biba bihereye ku byo umuntu yakubwiye. Kuki iby'Imana ivuga byo kubyakira bitugora? Kubera iki? Niba Imana yaravuze ngo narakubyaye kuva wemeye umwana wanjye, yahindutse mukuru wawe, uyu munsi nawe uri umwana. So uri umwana wanjye, ndakwemera. Kuki nemera ko mbonye Imana ari we data, ariko sinumve ko iby'Imana ivuga yuko ari data bikangora? Niho rero bidusaba gusubira ku cyo Bibiliya ivuga. Ndongera ngaruke kuri ndi jambo riri mu Baroma igice cya 8 uhereye ku murongo wa 14 ukageza 17. Haravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Hakavuga ikindi gikomeye ngo kuko tutahawe umwuka w'ububata udusubiza mu bwoba, ahubwo twahawe umwuka uduhindura kuba abana, umwuka wa adoption. Ngo uwo mwuka niwe udutakisha ngo Abba Data. Kandi hakavuga ngo umwuka w'Imana ngo ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, confirmation. Hanyuma igikurikiraho kindi gituruka muri ya identity nuko avuga ngo bakundwa, ngo ntago twabaye abana gusa, ngo ubwo turi abana turi n'abaragwa, ariko batari abaragwa basanzwe, baraganwa na Kristo. Bivuga ngo mu bwiza Kristo azaragwa, yaruhiye ku musaraba, jewe ntaruhiye, ibyo mbifitemo shares, kandi biturutse ku gikorwa yakoze ku musaraba. Icyo nshaka kuvuga hangana iki, warubajije ngo how can we be assured ibyo ngibyo? Cyambere nari nkubwiye no gusubira kuri Bibiliya, ariko icya kabiri ni witness y'umwuka wera. Umwuka wera ataguhamirije, niyo nagupakira ibyanditswe 1000 ukabifata mu mutwe ukagenda ubisubiramo uvuga ngo uri umwana w'Imana, ntabwo bizafata. Ariko iyo umwuka wera, wemereye umwuka wera kukubwira ngo mpamiriza yuko ndi umwana w'Imana, iyo assurance ntabwo ikurwaho na circumstances, ntabwo ikurwaho nuko nariye nuko ntariye, kubera ko hari umwuka w'Imana ubu bitwemeza. Byagira impact gute mu buzima bwacu bwa buri munsi?
byahindura ibintu byinshi. Byahindura uko dusenga, byahindura uko tubana n'abandi, byahindura uko tuba mu mirimo y'Imana, kuko rimwe na rimwe dukorera Imana ku jisho kubera ko ntajya ya potera araza kumerera nabi, nkajya gukorera Imana. Ariko buryo uhinga mukwe ntasiga, uzi ngo ndi gukorera papa, birakorohera cyane. Ikindi nagarukaho kuri icyo cyo gukorera Imana ni ukureba kuri Kristo mukuru wacu. Munyemerere mwite mukuru wacu nubwo akiri umwami, ariko ni mukuru wacu. Yakoze ati, yaravugaga, hari amagambo yavuze ahora ankanga ngo ntacyo akora atakibonanye papa. Bivuga iki? Buriya ntidukwiye kwihutira gukora imirimo y'Imana gusa tutabanje kubaza papa, iki kirakubaha, kirakubahisha, iki nicyo ushaka. Ariko hari igihe twishora mu mirimo y'Imana tutari kumwe na papa, bigapfa. Kubera iki? Kubera ko twabikoze kwa kawaida, twebwe ubwacu tutari kumwe n'Imana, tutari kumwe na papa ngo tube turi gukora ibiri ku mutima. Icyo nshaka kuvuga muri ibi rero, byahindura ibintu byinshi. Tugaruke ku ijambo ry'Imana, twemerere umwuka wera aduhe iyi assurance, aduhe iyi assurance yo kumenya ahamanye n'imitima yacu, ahamanye n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Hanyuma naguciye mu ijambo mu rwandiko rwa 2 rwa Timoteyo 1:14 ndibaza, niho havuga ngo garder le bon dépôt, murinde ikibisanyo kiza mwahawe, mukirindisha umwuka wera. Nkuko ari kuvuga ibyo byose, le Saint Esprit dukeneye umwuka wera kugira ngo abiturindire. Murakoze cyane. Hari ikibazo numva nshaka kubaza umuvandimwe wanjye Regis, nk'urubyiruko rw'umukristo, nk'urubyiruko rw'umukristo, ni biki bigomba kuranga bikagutandukanya n'abandi? Ni gute, ni iyihe identite umukristo afite igutandukanya n'abandi? Okay, Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndumva iki kibazo kiragoye, ariko ntabwo kigoye cyane kuko mwene data Lambert arangije kubivuga. Akenshi iyo bari baravuga identity y'umuntu, twihutira kureba inyuma, ariko nkuko barangije kubitubwira, iyo Imana iri iradusubiza muri identite nyayo, ntago idiringa n'ibiri inyuma, idiringa n'ibiri imbere, kuko identite nyayo ni wowe w'imbere, ntago uri uw'inyuma. So akenshi reka nifashishe ijambo ry'Imana imbere yuko wenda ngenda mu bajene, kuko ndumva ashaka gukora cyane kuri kote y'abajene turi mu runganwe rumwe. Hari igihe tuvuga ibyanditswe byinshi cyane, ariko ugasanga nk'umuntu utari mu byanditswe araba lost ukuntu, kubera ko aravuga ngo ni bya bintu by'abarokore. So abajene benshi ugarusanga bafite ikibazo cyo kujoininga cyangwa cyo kumva bafite umutima wo kujya muri ibyo bintu, kuko bafite ishusho babibonanye itariyo. So ijambo ry'Imana ndashaka kuvuga ku kintu cya identity. Yari yaravuga kuri identity, numva nibutse imwe mu byanditswe bigenga abanobo muri Noble Family Church, kiri muri Petero 2:9 aravuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, we are chosen. So numbwira ngo ikinandukanya n'undi mujene, ndashobora kubwira ati ngewe nabaye chosen, hari ahantu nakuwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse, yaratwironkeye, ikindi kugira ngo mwamamaze ishimwe y'abahamagaye ikabageza mu mucyo wayo w'itangaza. Ariko mwibuke hatangira avuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe. Ni kuvuga ngo kera ntitwari ubwoko, turi abantu yashize apart, yakuye mu bantu ishyira. Nicyo ndavuga ngo indani umujene w'umukristo agomba kugaragara nk'umuntu wavanywe ahantu, wabaye chosen. So ibyo rero ntibigaragara inyuma. Turakunda kubyica nk'abarokore, ugasanga twabaye nka systeme turavuga y'itorero, twabaye forme yashizweho na systeme y'isi na systeme y'itorero. Ugasanga undi mujene hanze yari yarandeba ntiyifuza Imana yanjye, kuko ibyo ndiko ndamwereka ntibiri real, ntago biri based ku ijambo ry'Imana nk'uko wavuze. So nkuko twabivuze, isi ugiye kureba abajene bari hanze, fata urugero, abakobwa bahora bareba Kardashians, akumva ndashaka kuba
afite urugero ashaka kureba rutuma yumva ashaka kubaho muri iyi si. Isi yarubatse ikintu gituma umuntu wese yumva afite ukuntu yifuza kuba. Niyo mpamvu usanga kenshi turi lost, identity yacu yaravangiwe kuko ibitunezeza. Nkunda ukuntu Fabrice aririmba. Ndumva umengo kugira ngo fitinge muri iyi si no muri systeme yayo ngomba kuba nka Fabrice. Umuhamagaro wanje maybe nturi muri reka nitize Heaven Melodies, ariko ndumva Heaven Melodies kubera ko ahantu imeze n'ukuntu igeze n'ahantu igeze, ndumva kugira ngo mboneke no kugira ngo mbeho ngomba kuba muri Heaven Melodies. Ariko nge hari ikintu Imana yashize muri ngewe kandi kiri original. Urumva iki kintu? So Imana irikira nongera ndaza mu Baroma. Ese ukifuza nko kuba muri Hillsong kandi umuhamagaro uri ibyumba cyane. Turi lost kuko isi ifite ibintu yatweretse, ifite standard yatweretse, ifite ibintu. Hari ukuntu numva muri ngewe aho kugira ngo nshake umwanya wo gushaka Regis Imana yaremye, ni refera kuri Lambert. Bati nimba nka Lambert nzemegwa, nimba nka Columbus nzemegwa kuko Columbus aremewe. So ugasanga abantu nko mu itorero abajene barashaririwe kubera ko Termake ariko araba mu kirenge cy'undi muntu. Ni nko kukwambika, sinzi abantu bigeze kwambara urukweto, mama akakuzanira urukweto ukabona ni gwiza, ariko urazi ko narusubizayo maybe urugukwiye ruri bumuhende ahita bivamo, ugahita ushaka kwensista kuruguma ugwambaye, kandi ino rimwe niryo ryo yakujya ukumva ko iryono uzarigenderaho. Ukagera ku rwego rwaho urukweto rwarakwishino, mama wakazabibona akabona usigaye ucumbagira, ati wabaye iki? Ni urukweto rwandiye kubera ko utambwiye ko rukujya ngo yagwatangiye rumeze neza. Ariko umutima urahamanyana nawe yuko the motive yatumye wambara urwo rukweto nuko wavugaga narusubizayo bakamuhenda ari bibivemo aba bamusubiza amafaranga. So nuko usanga muri iyi sitiro turabaho. Ni abajene turimo turatakara kubera ko tudashaka kwicara hamwe ngo dutuze dushake eske niye ntumbero yatumye Imana inshira kuri iyi si, niki Imana yampamagariye, Regis nyawe ninde. Nkagaruka kuri iki kintu shaka kubwira n'abarokore. Urabona Bibiliya iravuga muri mu Baroma 12 umurongo wa mbere no wa kabiri aho bavuga ngo que vous soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Mu Kinyarwanda havuga ngo muhindurwe mu mitima yanyu myinshi, ariko ndakunda mu zindi ndimi haravuga ngo muhinduke mu bitekerezo byanyu. Nagivuga ngo muhindure uko mubayeho. Noneho abajene bari hanze baratureba bakabona tipa ahora mu makoti yaho, kera yajyaga yambara ibintu biri swag iki, ariko noneho yarahindutse asigaye ari umuntu w'amakoti direndiye a dimanche. Noneho yakureba uri umujene akavuga ati okay, akugira ngo nzabe nkuriya reka mbe ntinzeho nzabanza. Agakiza katarimo gucirira. Of course bivuga ngo agakiza arakumva, ariko agaba yiha iminsi nzaba nkizwa kugira ngo singende mbe runaka. So ugasanga twatakariye aho hantu. So ikintu ngaruka ku kintu wambajije ikintandukanya n'abandi bajene batari muri Kristo, icyambere nuko mba renouvelé mon intelligence, mbe renewed hano muri mind yanjye. Hama ninaba hano ni ahantu yahinduka hari uhindure n'iby'imbere byose. Hama umujene ari hanze aho kugira ngo arebe ibiri hanze azumva uwo Kristo yahinduye muri ngewe, niho itandukaniro ribugaragarira. Nayo ku bindi ntago wapfa kubona itandukaniro. Hari umuntu yigeze kuvuga ngo abantu bavuga ngo duhindukira ibyaremwe bishya, kuri bavuga ko habaho nka Bibiliya bigereranya nka metamorphose. Arangije aravuga ngo kuki iyo dukijwe tutaba abazungu niba dushaka kuba abakristo, nyine hari transformation igaragara inyuma, ariko neza na Kristo yarabivuze ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Iyo niyo nitaka ariyo metamorphose. Hari ubuzima tuba tubayemo tutarakizwa n'imyumvire n'imigenzereze, ariko iyo twakiriye Kristo tugira iyo character nshyashya. Urakoze cyane Regis, reka nk'ijambo ryanjye mugenzi wanjye. Wow, ndumva ngende kuba challenge cyane. I hope ko n'abandi bose n'urubyiruko ruri kutureba, abadukurikiye bari bose muri kwiga byinshi. Regis na Lambert Imana ibamugisha ku byo umaze kudusangiza. So ikindi kibazo cyanjye kirajya kuri twese,
all of us, kivuga ngo n'icyo umuntu yakureberaho, ni nka follow up question y'ibyo wari umaze kutubwira, yakureberaho koko akamenya ko akifuza kuba umukristo mu myitwarire yawe, either mu kazi kawe, mu ishuri, muri relationship, mu itorero, mu gihugu. I think kuba tutarumva Fabrice, twatangirana nawe ukatubwira ese iyo identity tuvuga ituma n'umuntu ukureba yifuza to be Christian, guhindurwa bushya, turi kuvuga guhinduka mushya agakurikira Kristo. Ese imyitwarire yacu icontributinga bingana iki mu kazi, mu ishuri, kuko turarebwa, abantu baba batureba, muri sector zose. Wagira icyo tubwira nawe? ubwa mbere mu nkundire nshimire kwanza ubwa mbere Apostle kuba wateguye iki gikorwa nk'iki ciza. Hari abantu benshi bakiraba, nanje maze iminsi ndakiraba mu rugo. Nabonye n'abantu i Burundi wacu bakiraba cyane. Ku bwabo muraza kunkundira mvuge mu Kirundi kugira ngo tugume muri identity, sivyo? Imbere ko nishura ikibazo Tracy abajije, mu nkundire ngaruke gato ku kantu numva Lambert yavuze ko na Regis kuri ikintu cha identity. Kuri jewe numva identity ni ikintu kizana ibintu bibiri. Mwatanze definition nziza, ariko nongere ko utuntu tubiri tubwirizwa guherekeza umuntu azi identity yiwe. Hagomba kuba hariho responsibility. Mu Kirundi novuga ni nk'ivyo usabwa. Ugomba kuba ufise assignment izana na identity. Ndabaha akarero. Umuntu yakoze aya mazi, icupa rimushikashiramo amazi, nikimara kuva muri industry, hari assignment rifise, hari responsibility rifise, nukuba amazi meza nyene tukayanywa. Ijambo ry'Imana riratubwira muri mu itanguriro Genesis 2:26 ngo nuko rero reka tureme umuntu ase natwe. Iyo niyo responsibility ya mbere ya identity. Nukuvuga ngo icyo twaremewe ubwa mbere ubwirizwa gusa n'Imana. Nukuvuga ngo umuntu yaremye Apple, nabonye Apostle agafite keza akoka iPad, umuntu yakaremye uriya mugabo Steve Jobs yagakoze, icambere yashaka nuko gasa nivyo yari yaramaze kwiyumvira, ntikabe Android. Urumva? Kuba umunyarwanda, kuba umurundi, ikintu cambere bigusaba ubwirizwa kugira. Numvise Apostle ariko arigisha mu minsi heze ikintu ciza cyane, abwira ugwaruka urubyiruko kugira responsibility yo kumenya uriwe. Ni ikintu gikomeye cyane, kuko iyo uzi uriwe umenya ivyo ukora. Urumva? Iyo utazi uriwe, hari umuntu yigeze kuvuga ngo iyo utazi aho ugiye aho ugeze hose ubona ko washitse. Urumva? Niyo utazi uriwe icyo ukora cyose wibwira ko ari cyiza, sivyo? Iyi micro Columbus ashaka kuyihindura drumstick akayikobitisha ingoma, itazi icari cyo, icyo yokora cyose yo kwibaza ngo nico. Rero nashaka kongera ko kanubwe ngo identity kintu cyambere kuzanira ni responsibility, kumenya icuremewe naho ugi. Buri iyo baguhaye ID card hariho responsibility zizanana navyo. Ntitube tuzitunze gusa mu manuza ngo tumwe twumva ngo ndi umunyarwanda oya, hariho responsibility. Mbega uraziza kwitwa umukristo rero, kuba ufise identity y'umukristo, hariho responsibility. Iya mbere niyo gusa n'Imana. Iya kabiri nishura kibazo yambaje ngo nibihe bintu abantu bo kurebera ko bakipfuza kumenya Imana. Turabizi ngo ivyamwa byamwe mu yera, fruits of the spirit nibi. Iyo bavuze ivyamwa byamwe mu yera, je nkunda kuvuga ivyamwa mu imbuto z'umwuka wera. Urabona hari abantu bavuga ngo uriya muntu arakundana, ujye nawe ntakundana, ujye nawe arafise umunezero ariko nta munezero afise. Nuvumenga uri umukristo ntibishoboka. Umukristo adakundana yo bari umukristo.
Android. Ariko munkundire ndababwira, muri telefone zacu dufite ama application menshi ari installemo, ariko si yose dukoresha. Hari igihe Instagram ishobora kumara ukwezi utayikoresheje nubwo bigora abajene. Hari igihe kumbure, reka mvuge, Bible ni usanga kenshi badafungura muri phone, ariko irimo urukundo, umunezero biturimo. Na hacu ho kumenya ko ari responsibility yacu no kugenda muri ya kamere ya identity yanje y'umukristo, nkakuramo urukundo nkagwa-activa nkarukoresha, nkakuramo joy nkaya-activa nkayikoresha. Ariko Yesu yarabiduhaye muri Kristo ngo nuko Abikorino 2:17 ngo nuko ngo iyo umuntu ari muri Kristo ngo abaye icaremwe gisha, bya kera byose babishize, byose bibaye bishasha. Ariko arabaza ko daca to abazungu, oya ni igihinduka, ni mpemu yacu, spirit yahindutse nshasha, ariko umubiri uracari wa wundi. Ubwenge ndacibuka ko nitwa Fabrice, ariko ubwenge mu Baroma 12 ni hahandi yavuze ngo turabuhindura rwose biciye mu ijambo ry'Imana bukaba transforma, ntusubire kwimvira nkuko hora wiyumvira mbere, umubiri ukawuhindura kuba esclave ya esprit. Urumva ivyo vyose rero, kwibuka nimba muza kwibagira ibindi byose mu byo navuze, wibuke kwinjira muri wewe, uactive ama application yose Yesu Kristo yaguhaye igihe ukizwa. Amen. Rero icyo bo kwigirako ni kwa kundi sanimana, niyo responsibility ya mbere. Cya kabiri, muri naravye muri bijya wavuze mu miryango, wavuze mu gihugu, wavuze mu nkundire mvuge mu gihugu. Nimba jewe navutse nkavukira i Burundi, nukubera hari ikintu Imana yashaka ko jewe nkora mu Burundi. Uravyumva? Urabona Imana ubu turahora dusenga ngo ibyo ushaka bibe kwisi nkuko biba mu ijuru, kugira ngo ibyo u Rwanda rushaka bibe muri Somalia canke muri Aziya bashirayo mu ambassadeur. Urabyumva? Uwo mu ambassadeur bakamutereka muri ico gihugu, akama buri munsi agerageza kumenya inyungu z'u Rwanda muri ico gihugu. Akama agenda kuraba abatwara ico gihugu akabaganiriza ku nyungu z'u Rwanda. Hagira umunyarwanda amerewe nabi, ambassadeur ni wa mbere wo kwitura. Nawe nk'umurundi, nk'umunyarwanda, ahantu Imana iba yaragushize, hariho ivyo Imana ishaka ko biba mwisi nkuko biba mu ijuru, ariko bizoca kuri ambassadeur. Aho rero nahaco kwiyumvira nk'ugwaruka rubyiruko, none twe ko turi mu Rwanda, ni giki kine gahunda y'ijuru ibwirizwa kuba hano iciye muri twebwe. Abantu rero bakuravye bakakubona nk'umukristo, kenshi abakristo iyo umuntu akijijwe acavuga ngo ndiko ndi mu rugendo ruja mu ijuru. Urumva? Ariko ukibagira ko hariho ama responsibility ufise hano kwisi aha turi. Niyo mpamvu hano turi ibi turiko turakora nukubera hariho umuntu yahagurutse akemera umuhamagaro w'Imana. Rero natwe nk'abajene dufise ikintu cyitwa inguvu, imbaraga. Mu myaka yacu hariho responsibility dufise. Apotre onyemerera ngagaruka kuri iki kintu wavuze ko je carankozeho cyane. Ndazi ko hari abantu bashobora kubivuga ukundi bakamva umenga ni ibintu bya politike abantu baba bavuze, ariko si ibintu bya politike. No kuvuga ngo igihugu ntigishobora kononekara umukristo ahari. Ntidushobora kuvuga corruption umukristo ahari. Ntidushobora kuvuga ngo igihugu kirapfuye hari abantu bazi Imana. Ikintu cya mbere ubwiriza kumenya nk'umuntu uzi Imana no kumenya ngo ni jewe mbwiriza nimba jewe nzi Imana, ni jewe nzi n'ivyo Imana ishaka. Ivyo Imana ishaka ni bihe? Hari igihe twese dukunda kuvuga ngo iyo hageze mu mezi nko kwa kane n'ibindi Imana yaratabaye. None Imana yaramanutse n'amaboko yayo. Hari igihe usanga twebwe tuvuga gusa ngo dusenge. None nimba ushukura sengera ngo corruption ihagarare mu gihugu, zero ibe zero, ni giki wewe uri gukora? Mbega nturi muri babandi iyo hageze
mu ishuri gukora uri muri babandi batrisha mbega ntiwo buri muri babandi bashobora guha ruswa umuntu mbega nturi muri baba jeune uri umukristo ubwirizwa kuba icete gisomeka niko Bibiliya yacu ikirundi bivuga ukaba ntangarugero mwavuze Daniel aho yagiye hose ndibuka hariho ahantu bavuga ngo bashatse kumwagiriza ibintu ariko ngo bararondera ikintu bari bumwagiriza barabura na kimwe uretse ibyo kumana yiwe reka tubabo ba jeune rero umuntu ashobora kurabiraho uwo mu jeune ashobora gufata responsibility uwo mu jeune udafasha responsibility ntituzofata sabasaza b'imyaka 70 oya ibikorwa nk'ibi bibwirizwa kuba ufise wowe yerekwa byo kubikora abantu benshi twese twadmira abajene baba bafise aba role models abantu bakoze ibikorwa bikomeye uzohora wibaza ngo bari bafise imyaka ingahe cyo kibazo uzohora ukibaza je ndakibutse birandengera kuko abantu bakoze ibintu bikomeye bari bafise imyaka Dawidi yari afise imyaka ingahe bari ziriya ntumwa za Yesu abantu basisangura ibintu bya Bibiliya baravuga ngo benshi muri bo bari bafise imyaka 15 16 17 bari abantu Yesu yahamagara akibahamagara rero nibyo. Thank you very much. Urakoze cyane. Ikintu challenge nze cyane ni activation gukangura ibiri muri twe dufite already ariko ntitumenye ko that wisdom tuyifite ya joy wa munezero ahubwo ugasanga dufungurira depression tugafungurira bya bindi bitubabaza ugasanga niho turi kuguma aho kugira ngo activating bya bindi bihari already tutabizi. Wow, that's so deep. Nashaka kubaza Lambert, urubatse ufite urugo kandi benshi mu rubyiruko ego hari bamwe sinzi impamvu twishyizemo ko iyo umuntu amaze gushaka abarangije kuba urubyiruko biba birangiriye aho ngaho kandi yes kandi ntabwo ari ibyo so twifuje kubaza ikibazo ko tuzi ko twigira kuri nkamwe mwagezeyo mwabonye uko bimeze mwari mwaciye muri fiançailles muri copinage byose duhe n'ubuhamya kuko hashobora kuba hari uwo biri bufashe ushobora gufasha Regis Columbus buri wese uri hano ushobora kumufasha ukatubwira nk'umukristo w'urubyiruko uri mu rukundo uri muri copinage fiançailles uwo ari wese ni ikihe kintu kimuranga gishobora gutuma n'abamureba bamenya ko ari umukristo. Urakoze cyane. Ndabisubiza wenda mpereye ku byo Fabrice yavugaga. Buriya igituma wactivatinga Apple ikaba activated ikemera kuba activated ama application arimo nuko idafite housing ya Apple imbere ari Android cyangwa se ari indi program. So ikibazo rero ngiye mbona gikomeye nuko hari igihe dushaka kwa updating applications ziri muri Apple twibagiwe ko mu byukuri ikibazo ni ya housing inyuma iby'imbere nta bihari. Storage space. It's not storage gusa na bahita banabikubwira reka nguha akagero gatoye. Kera smartphone zikiza nari mu Bwongereza nagiye kwiga noneho muri jewe mu buswa bwanjye ntekereza ko telefone yose ya touch ari smartphone. So mbona imwe ndayigura nzi ko nguze smartphone. Ndakubwiza ukuri sinakubwira amajoro naraye nshaka gushyiramo WhatsApp. Sanga si smartphone nuko ifite screen ya touch gusa. Ndwana nayo nkajya kuri Google nkabona uko installinga WhatsApp ishwi bakambwira ngo application not able to sustain this application. Uguye ku rushako nk'urwo wabigira utera. Ubwo nyine filime itangira kwizinga hakiri. Ariko icyo nshaka kuvuga cyabyo mu byukuri icyo Fabrice yavugaga ni ikintu gikomeye.
buriya genuineness y'ubukristo bwacu irakonda. Ngewe ingorane mbona dufite nuko n'izi application ntaho ziri buze kuza ziza, ntago tuzi Kristo. Hari byinshi by'inyuma twita ko tuzi Kristo biturutse muri narabatijwe, ngewe ibyo ndabarusha kuko nabatijwe inshuro ebyiri kandi mu mazi menshi, bwa mbere ntarakizwa na nyuma yuko nkijijwe. So hari igihe umuntu avuga ngo nakuriya umushumba wanjye n'uyu nsengera, ariko ibyo ni housing y'inyuma, ni ugufata cover y'inyuma ugashyiraho ko ari Apple, ugashyiraho ya Apple nyine iriweho, kandi imbere si na Android byibuze, ni hayinde analogue ya kera. Tukicara hano twirirwa dutegereje ngo ariko iyi ngiyi ninde uzactivating aya ma application, pa apotre agagerageza ati twactivating, agashyiraho programme nk'izi bakakubwira ngo system not able to sustain the required. Kubera iki? Kuko ntabwo bigihari. Icyo rero nshaka kugarukaho gikomeye, bimwe mu bibazo dufite muri iki kintu cyitwa ko turi abakristo tugomba no kugaragaza iyo identity, nuko ntago turi genuine. Dufite ibintu byinshi bya fake bimeze nk'iyo telefone navugaga, bigaragara inyuma ko nabyo ari touch, bikaba byakubeshya ko ari smartphone, ariko mu by'ukuri atari smartphone. Icyo kikaba cyambere. Tukagira izindi zirimo izo zitegereje kuba activated, ariko zikagira ingorane, ntago zibizi. Kuko ikibazo cya identity, iyo udasobanukiwe identity yawe nta kikumarira. You die with your identity. Niyo mpamvu bajya bavuga ngo irimbi niho hantu hari ubutunzi buruta ubundi mu isi. Kubera iki? Niho hantu abantu benshi bashyinguwe bajyana n'iby'Imana yari yarabakizemo. Kubera rero batamenya abo bari bo, ntibashoboye kubyactivating. Ngaruke kuri icyo kintu cyari kibajijwe kijyanye wenda n'urugo. Buri urugo ruzaba icyo uzarugira cyo. Urugo hari igihe ngira amahirwe abantu bakangana ngo basobanurire wenda ku by'urugo, ariko Saturday hari bamwe nabwiye ngo urugo ruzaba icyo muzarugiramo mwe babiri mu rugiyemo, kandi nimwibeshye ko bizaturuka mu bushake bwanyu. It will come from your identity. Ibyo muri byo nibyo bizagenda bigira urwo rugo. Turero urugendo rwanjye cyangwa se uko byamera muri ibyo, ubuhamya bwanjye n'ubuhe. Wenda kugira ngo abajene bumve context yanjye, narongoye maze kurya utudobo twinshi. Sinzi niba iryo jambo abajene baryumva. Bararyumva cyane. Utudobo twinshi. Kubera ko nabayeho ari imyaka y'ubuzima bwanjye nabayeho banyita intwari y'umwami. Ntekereza umurimo w'Imana ntumbaza ibindi. Ndibuka hari n'umuntu watekereje ko mukunda, ariko mu by'ukuri sinari nzi iyo biri kuva niyo biri kujya. Jewe nabonaga n'umuntu yegereye undi nkavuga nti umuntu arekeshejwe kuvuga ubutumwa no kujya yirirwa abwira undi ngo ni ikimari garita nibiki. Nuko nari imeze mbere yaho ngaho. Hanyuma igihe kigeze nginjiramo, noneho nshaka gukacinga up. Iyo wakererewe uvayo wiruka. Yewe ndaba approachinga we abo mbwiye, namara nko kumubwira nanjye nkabona ko bitazacamo, nanjye nkakitera aho kugira ngo akantere nkakitera. Abandi biragenda bipfa bikazamuka byagera hano bigapfa. So nabigiyemo rero bimaze kunyura mu nzira nyinshi. Ariko kimwe mu bintu byamariye kurya utudobo ni iki? Byamaye kumenya gusubira kuri ya identity. Who am I? Ubundi kubera iki nshaka kurongora? Ubundi ndashya naruri iki? Ubundi kubera iki? Purpose. Kubera ko hari igihe twirukira ibintu tudasobanukiwe, no seulement abo turibo, ariko n'impamvu tubigiyemo. Ngatekereza ngavuga ngo ubwo mwene databerwa n'iby'umukara buriya nanjye byambera, ariko burya hari amabara atabera imbwa. Umuntu yigeze abendi buking umunsi umwe arambwira ngo hari amabara atabera imbwa kandi bingumamo, kubera ko nako wenda hari uwo kafashe. Reka nako nkavuga, nize muri kaminuza ndi umurokore, nyobora ishuri bazi ko ndi umurokore, ku buryo bajyaga bankorera amafuti. Nabwira ariko kuki mundushya, kabangorega wowe Yesu yarakudufashije, ntacyo wabikoraho nyine wowe turakuzi uri aho ngaho. Noneho umunsi umwe nanjye nshaka gusa n'abandi,
mbona abanyeshuri bicaye nanjye ntangira nyine kuzana ibintu byo gufitinga, ntangira ngo kubafata kamera. Ubu ngubu bikoze abantu baseka kubera ko icyo gihe nta kamera zabagaho. Ntangira kuba filime. Umunyeshuri twiganaga ahita ampamagara arambwira ngo Rambe, hari amabara atabera imbwa. Bita mvuga ngo urakoze nayo nshatse gukora nanjye kiri butume nemerwa, mumenye ko ndi umujama, none mbise nsanga ko hari amabara atabera imbwa. Ndatuza nsubira ku byanjye. Noneho mu bijyanye n'urushako, kimwe mu bintu nize muri utwo tudobo ni ugutekereza uwo ndiwe. Icya kabiri ni ugutekereza impamvu y'urushako, ariko bimfasha no gusenga no kumenya mana niki ibi bintu tugiye kujyamo n'ibi, kuko hari igihe abantu babihubukira yumva ni nta responsibility bizazana. Ni umunyenga wo kwitwa monsieur madame, ntago ari umunyenga nta bya papa, nta birimo, nta responsibility bijyanye nabyo. Ariko utudobo kimwe mu bintu byamfashije nicyo ngicyo. Ikindi cya kabiri rero byamfashije kwibaza ndinde mu buhe buryo. Ndi umusore, ariko ndi umusore w'umukristo. Uwo nzashaka we nindi nawe akwiye kuba ari umukristo. Bivuga iki? Niba ari umukristo ni umukobwa w'Imana. Iyo responsibility rero yo gutekereza ngo data bukwa akwiye kuba ari Imana data, yatumye njya mu rushako ntekereza nkavuga ngo ntabwo ari ibintu ngiye kujyamo for my own sake, nirebaho ku giti cyanjye. Kuko ayo ni amakosa dukunda gukora, tugatekereza urushako nkaho ni ibintu byanjye naho nzavoma. N'ibyo twita urukundo ugasanga mu by'ukuri ntabwo ari urukundo, ugasanga nta nubwo ari na sexuality. Burya sexuality nayo turayibeshye. Dukundana urukundo rw'amandazi. Urukundo rw'amandazi ndwita iki? Kenshi hari igihe wicara ukareba umuntu ukavuga uti yo mwene ndagukunda rwose, uri gitangaza, ukamubwira bya bindi byose, untumye n'ukwezi nakuzana, kandi utarajya no mu ndege ni Kanombe utazi naho bayitegeye. Ariko mu by'ukuri atari uko umukunzi urw'amandazi rumeze gute. Tuvuga ko dukunda amandazi kuba yakunda, ariko biba bivuze iki? Kuko nkunda amandazi narangiza nkashinga iryi, narangiza nkayakanjakanja, narangiza nkayamira. Nyakunda mu by'ukuri nyakunda nayubakira nk'agakadre, nkayashyira nk'ahantu muri salo, nkajya buri gihe nyanyuraho nkavuga ngo amandazi wenda gukunda. Niko nabigenza koko nyakunda. Ariko dore icyo tuba tuvuga iyo tuvuga ko dukunda amandazi. Nkunda uko niyumva iyo ndi kurya amandazi. So mu yandi magambo ntago nkunda amandazi, nkunda sensation, nkunda uko kuntu niyumva iyo ndi kurya amandazi. No mu rushako rero hari igihe tujyamo dufite iyo perspective, ukavuga ngo nkunda uko uyu muntu azangira. Bazajya bavuga ngo wa mugabo ufite umugore uteye gutya, wa mugore, wa mugabo ufite umugore mwiza, umugabo wemeza umeze. Ariko mu by'ukuri udakunze uwo muntu. Ni nayo mpamvu tugera mu rugo bikatunanira. Kubera iki? Wamuzanye ari muto, none yabyaye yabaye munini. Wamuzanye ari munini, ageze mu rugo ruramuriye, none arananutse. Wamuzanye umukundira ko agusekera, ariko ntabona umwanya wo kugusekera kubera ko hari umwana agomba kwitaho. Arangiza kumwitaho yabaye indembe, ari kureba icyoroshye, atagishoboye kukubwira shirishuru. Nta customer care yasigaranye, yombi yayakoresheje ku mwana wowe yabirangije. So urukundo rero nize muri ibyo bihe rwari urukundo ruvuga ngo sacrificial, agape love. Akaba ari ikujyana muri urwo rukundo, ukagenda unconditional. Uyu muntu ndamukunda, yaba ari mwiza cyangwa se yaba atagize icyo ashobora. Nongeraho akandi kantu kankubise bibiri hanyuma mbe abandi kamfasha mu rushako. Kambere ni Abefesi igice cya 5 murongo were kuri 25 kumanura. Havuga abagabo mukunda abagore banyu, bagore muganduke. Iby'abagore simbivugaho kuko ntari umugore, ariko nivugira iby'abagabo. Nsomye nsanze Bibiliya ivuga ngo nkeneye gukunda umugore wanjye bitangana nk'uko data yakunze mama, bitangana nk'uko sogokuru yakunze nyogokuru, bitangana nk'uko umushumba wanjye akunda umugore we cyangwa se
undi muntu uwo ari we wese, ariko ku kigero cya Kristo ibyo gushaka nari ngiye kubivamo. Donc hari igihe tujya mu rushako ubifata nk'ibintu byoroshye, ariko Imana yazamuye umupira standard iravuga ngo umva abagabo, ntabwo nshaka ko mukunda abagore bisanzwe, mujye mundeberaho. Nabakunze mubimerita, nabakunze ari uko muri beza, tukiri mu byaha nibwo Imana yadukunze. Ndebye iyo standard rero nasanze bigiye kungora no gushaka nari ngiye kubivamo. Icyaje kuvamo ni kimwe rero, nuko kugira ngo nongere kubigumamo nuko Imana yaje kunyigisha ibanga. Iravuga ngo Rambe, ibi bintu ntago wabishobora, ariko kimwe cyo nabigushoboza. Isengesho rero ryanjye ni rimwe, niyo byananiye no kubwira Imana ngo ibuka ko uyu mukobwa ari uwawe, uyu mugore wanjye ni umukobwa wawe, none ndagusabye umukundire muri jye. Amen. Kubera ko yewe sinabona urwo mukunda na bya bindi twisaka wenda bakiri bajene, murabizi nyine tuba tuvuga ngo rwose nzagukunda nzagukuyakuye, ndaje ngere ku cyo data uko yambajije. Ariko hari igihe kigera kumva ntabihari pe. Hari igihe kigera wareba ikintu akoze ukavuga uti umuntu nk'uyu mukunda gute, umuntu nk'uyu tubana gute. Wareba weaknesses zize ukavuga umuntu nk'uyu namwemeye gute. Ariko ubwo no kuba wirengagije izawe, nawe arebye mu ruhande rwe abavuga nk'uyu namwemeye ndeba he. Jewe iyo ndebye izanjye hari ikibazo nkunda kubaza madamu kugeza umunsi yanyashye, avuga ubu wanyemeye ute? Ubu ni wihemukiye kwemera umuntu nkanjye, kuko nanjye ari jye ujya kwirambagiza sinakwirambagiza kubera amafuti nizi, ariko kuba yaranyemeye ni bwa buntu bw'Imana. So icyo nshaka kuvuga muri ibi ni ibiherero, ni ukuvuga ngo nibyo twita urukundo mu by'ukuri hari igihe usanga atari byo, ari ukwikunda mu by'ukuri tugize. Ndangirize ku cya databukwe rero. Ngiye kurongora umugore mfite, databukwe yansohokanye ahantu aranyicaza ambaza ikibazo na n'uyu munsi kikinkurikirana. Arambaza umukundira iki, urabizi nyine ibisubizo dutanga ni mwiza, kunda Imana, yubaha Imana. Ngira ngo yarumvise ko ndi gusubiza nyine bya bintu bisanzwe. Arangije ambaza ikibazo mu Cyongereza arambwira ngo can you take a bullet for her? Ushobora kwemera kumupfira? Agane ndo murokore sindi bubeshye. Ndabisubiza koko mbihubukiye. Habanza haza silence muri restaurant. Ndaceceka mbanza kubitekerezaho. Ngeze ahantu nemeranyije n'umutima ko byashoboka. Ndamubwira ngo ntago nari narabitekereje gutyo, ariko ndabyiyemeje namupfira. Uyu munsi rero biracyankurikirana mu buhe buryo. Hari igihe ngera mu rugo nawe turakorana mu murimo nkora, twese turananiwe, twiriwe twigisha, twashize kakandi k'ubunyarwanda kakaza. Mugeze mu rugo umugore ni uhita ajya gushyashyana, ajye gukora ibingibi. Cyangwa se waruryamye ushaka ko gukorera iki, kandi urabizi nawe warananiwe kuri ya level nawe ikomeye cyane. None iyo ngaramye gutyo rero nyine ntegereje ko abikora, hari igihe mpita nsubira hahandi nkavuga ngo ariko ibi niba binaniye guhaguruka ngo nje gukora biri, ahubwo aba ari jye ubimukora, ubisasu ryo harya unarifata ngahita mpaguruka nkajya kubikora. Ntago ari ukwikira heza, ariko kimwe mu bintu maze kubona navuga ngo umuntu yanyigiraho, icyambere no guhindura perspective dufite ku rukundo, tukamenya ngo uyu muntu mukunda urwo kumwitangira. Kandi iyo umwitangira, wenda ndabwira abajene bamwe batarabamariye, ntabwo umara igihe uri ku rutonde rw'ibyo ushaka mu we muzabana. Buri kimwe washyize kuri urwo rutonde jya ureba niba ugifite, kubera ko tumara igihe kinini turi mu kuvuga ngo uwo nzarongora azagomba kuba yuzuye ari umurokore mwiza. Uri umurokore mwiza, agomba kuba afite ibi n'ibi akunda abantu. Wowe ukunda abantu, kuki ubisaba undi wowe utabyisabye? Niho rero mbabwira ngo tuba dukunda abantu, ariko tukabakunda rwa rundi rwa mandazi. Wowe ukurikiye rero, icyo ngusaba ni kimwe, banza wibaze ngo urukundo ni iki, wibaze ngo ese uwo muntu wamupfira. Wibuke ko standard ziri hejuru ku bijyanye n'urugo, ntabwo ari nk'uko umushumba bikora, ntabwo ari nk'uko data bikora, ahubwo ni kuri standard za Kristo. Kandi n'abadamu nubwo wenda ntaribo ntaza gutera ibuye, Bibiliya iravuga ngo nabo bagandukira abagabo ku ruhe rugero, ku rugero itorero rigandukira Kristo.
wenda muri iki gihe nyine itorero ntirigandutse neza, ariko ntabwo ari iri yavugaga itorero nyakuri rya Kristo, ryo riraganduka rigatega ugutwi rikumva. So twibaze rero icyo tugiyemo, ntitugende blindly, ahubwo identity yacu yo kumenya ngo ndi umwana w'Imana, ndi umuntu Imana yongeye ikintu gikomeye, umuntu Imana yaronse, ndi umuntu wacunguwe. Yongeraho ikindi cyo kuvuga ngo iyo responsibility izana niyo identity. Ibyo bintu tubitekerezaho, byinforming each and every aspect of our life. Bimwe mu bintu biba mu rugo iwacu nuko twemeranyije ikintu kimwe, ntabwo tuzabaho uko izindi ngo zibayeho, tuzabaho ibyo twumva Imana iduhaye kubaho. Umugore wanjye ni umunyamahanga, genda umunyarwanda, murabyumva ko ikinyarwanda nkivimuzi, ariko naramubwiye sinshaka kuba umugore w'umunyarwanda, kandi nawe uzambabarire ntuzagire umugabo w'iwanyu, reka tuzabe icyo Imana ishaka ko tubaho mu rugo rwacu. Hari iyo identity, hari pressure yadukuriyeho. Akagero koroshye, abantu beherutse kuza kudusura baje kuduhemba kuko tuherutse kubyara, noneho turica tubakiriza iki? Murabizi iyo bagiye guhemba mugomba guteka, mugashaka n'umutetsi, mugashaka iki? Uzi ibintu twabahaye, ibintu byoroshye. Twabokereje ikijumba, tubatekera ikigori, twotsa ikindi kigori, tubashakira ikivuguto, bya bintu tuvuga ngo ibi nibyo twumva turi bubakirize, tukabakira bitatuvunnye ku ruhande rwacu, ariko nanone tukaba tuzi ngo ntago bari baje muri restaurant. Iyo bashaka kujya kurya ibindi bari kujya Marriott, bari kujya ahandi, ariko reka tubahe ibintu natwe biduhaye kumva twisanzura. Hari pressure itivaho iyo wakiriye identity yawe, akaba ari ijya imbere kurusha pressure iturutse hanze no mu rugo. Mukabaho ubuzima budaturutse mu muco, budaturutse ahandi, ariko buturutse mu gikirisito, buturutse no mu bo muri bo, ariko nta wundi dictating ibihari. Imana ariyo ifite ijambo aho ngaho. Mvuze byinshi, ariko nicyo navugaho, ngo ikigeragezo cy'abavuga butumwa ni mikrofone imwe mwayimpaye. Mumbabarire no ku binavuze, hari akantu nungutse cyane cyane ko yabwiraga abajene, maybe hari umuntu uri bukumve tukemeranyeho. Iyo umujene arimo arareba ibintu ashaka mu muntu bazubakana, uburyo ubivuze nkuyemo ikintu kimwe, niba ari byo uraza kubimbwira. Sanze urutonde rw'ibintu dushyiraho dushaka mu wundi muntu ni vide y'ibintu tudafite muri twebwe. Niba hari umuntu urimo kutwumva afite ibintu yashyizeho, ndi bumusabe agenda asubiremo arebe yuko atari ibintu abuze muri we, ashaka ko undi muntu aza gukombra. Kuko niba ushaka umuntu ugira urukundo usabana, maybe urashaka ko burugwa iwawe abantu nibagusura urukundo udafite bazarubone muri uwo mugore cyangwa bazarubone muri uwo mugabo. So nibaza yuko tugomba gutinda cyane kuri twebwe aho gutinda cyane kundi muntu dushaka kwaza mu buzima bwacu. Wabivuze neza, nkongerereho akantu kamwe. Buriya bituruka no kuri perspective turebera mu rugo. Abenshi turubona nka contrat aho kurubona nka covenant, nk'igihango. Iyo ugiye gusinya amasezerano y'akazi, ugenda ureba uruhande rwawe. Bazampemba ngahe? Bazampa konji ingana iki? Ni izihe indamunite nzabona? Ni jyewe wireba. Ariko ni gake ubwira umukoresha ngo harya wowe unshaka mwiki, nzaguha ibi. Oya, uba wireba gusa. Munangahe muzamemba? Ubwo muzamemba yasinemeye. Ariko ntabwo ugenda uvuga ngo oya mutanampembye, ngiye icyo nshaka nuko kubabera umugisha. Mu gihango rero siko bimeze. Mu gihango uravuga ngo nubwo ntacyo ufite, nge mpisemo gushyira ubuzima bwanjye hasi ngapfa kugira ngo wowe ubashe kubaho, kubera ko ngukunda. Ibyo ni by'Imana yadukoreye, ni nabyo Kristo yadukoreye. Iyo rero dutekereza urugo nka contrat, tureba nyine muri ubwo buryo wari ubivuze, kuko ibyo nkeneye azanyungura iki, azagira gute, ukamuzana kubera umushahara afite, mwagera mu rugo akazi bamuhagarika ukavuga uti si nari nazanye, sohokera ahangaha ugende, kubera ko wagiye ufite perspective ya contrat. Ariko dukeneye guhindura tukabibona nk'igihango. Igihango umuntu akijyamo areba kuri sacrifice, niki ngiye kuzana mu uyu muntu. Njya
gutangira ibyo byo gushaka nari nkimeze nka ntwari y'umwami, hanyuma Imana itangira kuncarenjinga irambwira ngo sengera urugo rwawe, ndatokesha mu izina rya Yesu. Kabiri gatatu ndemera, ndavuga ngo ngiye gusenga, ariko ndibaza ndasengera iki kuri ibi bintu by'urugo. Ariko ikintu kimwe, ibintu bitatu Imana yamaye gusengera, narayisabye ngo ingire umugabo ishaka, avuga ngo uwo mugore aho ari nawe umugire umugore ushaka. Cya gatatu uzaduhuze kuko jye sinamenya aho nzamukura nuko bizagenda. Hagati aho nyine nagiye kumwishakashakira kugeza igihe binaniye utudobo ndaturya twinshi kuko nari ndi kwishakashakira, ariko Imana yo yari izi aho nzahurira nawe. None se nakubaza ikintu kimwe Lambert, kugira ngo nse nk'ugiye ku yindi side ku byo mwavuze na Regis. Hari ikintu wavuze cyiza uvuga kuri standard, uvuga ko urugo rwawe ruri kuri standard of Christ. Ndumva ariko bimeze no kuvuga ngo ukunda umugore wawe ni kuri standard ya Kristo, ariko ni Kristo muri wowe. Nanone iyo umaze kumenya identite yawe nta kuntu uzamura ibiciro, kuko hari undi we wenda nirebaga nk'inzige, hari minyoni wiyizi, ariko maze kumenya uwo ndi we ariyo ya identite, maze kumenya uwo ndi we, aha sindi kuvuga kwibwira uwo ndi we ntari we, maze kubimenya ko Kristo ankunda birenze uko Regis andeba, birenze uko societe indeba, wenda akaba ari nk'umukobwa wenda wari indaya ariko akakira Yesu umwami n'umukiza kandi agakizwa neza. Ejo wenda Imana ikamuha umutware w'umubishop cyangwa se ikamuha umugabo uri mu Mana neza, ariko kubera yapase ishaka kugira ngo ikomeze, ndo ndavugira n'abandi batwumva, ishaka kugumya kumutsikamira, ariko nyuma yamara kumva afite amaze kumenya wari muri Kristo Yesu, ashobora kuba yazamura standard. Birashoboka cyane, mu buryo bwiza no mu buryo bubi. Birashoboka mu by'ukuri, nta nubwo ari no kuzizamura muri Kristo, ahubwo no kuzishyiraho zigomba kuba ziri, ariko ziba zizamutse, ndavuga muri reality zivuye hamwe wari warazishyize uziza. Mbese ni nko kuvuga ngo nakiriye uwo ndi we, nari kagoma iri kubana n'imishwi y'inkoko, none ubwo maze kumenya ko ndi kagoma ngiye kuzamuka ngurukane n'izindi kagoma. Ibyo ngibyo navuga ngo rwose bikwiye kubaho. Nta kintu nashira kuri liste umuntu akambwira ati urifuje rwose. Liste ntago ari ikibazo, liste ntago ari ikibazo, ariko liste icyo ukeneye kureba ni ukwibaza ngo iyi liste nge nkoze, how do I measure to it, kugira ngo ntuzane bya bintu byo kwikunda nk'amandazi, kuko ni gakeya uteka irindazi uzi kuri burirye ngo wibaze ngo ariko gendaza kuri iki, kuko uraza ni consommation. Icyo uri gutekereza ni consommation, ariko utekereza muri perspective y'igihango, bikeneye kuvuga ngo ibi bintu ndabyifuza, kuko ni byiza rwose kwifuza, ni byiza kugira izo standard no kutarengera, ariko ni byiza kurushaho kureba urwo rutonde ukavuga ngo uru rutonde nanjye ntago ndumereze neza, ariko umuntu uzama ni umukobwa wawe. Ubwo ari umukobwa wawe rero nanjye ntegura kuko nanjye ndi umuhungu wawe, ntabwo ushaka ko bizagenda nabi muri uru rugo, so nanjye ntegura, nanjye kuko ikibazo cy'abajene kenshi dukunda urutonde rureba abandi ariko ntidukunda urutureba, kandi iyo ntago ari love, kuko urukundo uziha umuntu none uzamwiha umeze, niba ushaka umuntu ukuzuriza ibyakunaniye kandi that's not love. Munyemerere nongera akantu kagufi gusa mu bintu muri ko muravuga, kuko tuvuga ibintu bya identity. Ikintu kimwe kiyomara mbona kigora aba jeune kandi numva kiraba identity cyane, nuko iyo cyane cyane abasore, mvuga ku basore, abasore hari gihe bashaka abakobwa bataramenya identity yabo, ugasanga bariko barabateshereza umwanya, urumva, ugasanga ndabaha urugezo ko dukijijwe twebwe mu itorero iwacu hari umudamu yari afite calling ya evangelism, yagiye kuvuga ubutumwa muri Iraq, muri hariya ICC ikorera. Nahise ntekereza ko umugabo barajanye, bita ntekereza none iyaba uyu mugabo atari wa wundi Imana yashaka, cyangwa atarafite ya maturite Imana yashaka kuri uyu mudamu, ubu ntabamubwiye ati reka twicururize indagara, urumva, kuko tumenye ko twebwe dukijijwe, urugo
it's part of the plan of God. It's part of what God wants to do hano ku isi. Yavuze ngo I will make a helper ariko Musa. You need semblable. Semblable si hano ku maso n'iki. Ahubwo ni semblable ya kiya kintu kiri muri wewe Imana ishaka ko mukora. Hari ibintu Imana yakoze. Yabanze irema jardin. Umurimo. Ibanze irema ikikogwa abantu bazo ishiramo umugabo. Hanyuma izana ivuga ngo uyu muntu nivyo bavyiza ko aba wenyene. Je mvuze mu buhamya bwanje nanje naratakaje umwanya mwinshi mu bintu byo gukundana ntaramenya umuhamagaro wanje. Ariko umunsi nasobanukiwe umuhamagaro wanje nahise mbona abantu bamwe ko tutaberanye. Donc identité yawe umaze kumenya uri maze kumenya identité mpamenya undi shavuga ibi reka ndabireke numva umenga no kubera iki parce que iyo umaze kumenya identité umenya ico bihwanye naco ico bijanye naco sivyo. Rero nkavuga kuri twebwe abagabo ko nitwe kenshi dutangura numva umenga iyo umenya identity yawe ukabona umuntu wundi nawe ukamenya identity yiwe ariko ukabona ko iyo identity yiwe ni iwawe ushobora kuzomuteshereza umwanya nimba umukunda vy'ukuri mureke. Sinzi ko mu bico shaze kuvuga hariho je nabonye abantu benshi batwawe n'abantu basanga umuntu yakorera Imana yarakunda Imana yarafise umuhamagaro by'ukuri kavuga ati umudamu uyu mukobwa yarahamagawe ariko yamara kugera mu rugo ukabona biraheze. Kubera iki? Kuko nibwira ko iyo matching yabaye peut-être harimo aniko yoke siko bavuga hari akantu wavuze ngenda nakavusubiremo nimba by'ukuri ukijijwe bopero wawe agomba kugambere kuba Imana. Para umupastor yitwa Ivan Castano yavuze gutya ngo niwa shaka ugashaka umuntu adakijijwe no kuvuga ngo uzobushatse umuntu afise reka ndabivuga ko yabize mu gifaransa reka ngerageze kubitraduza. Yavuze ngo umunsi wa denos umuntu azoba afashe ukuboko umudamu wawe making sure ko ari the same na wewe cyangwa nimba uri umugabo making sure ko ari the same. Kuvuga ngo the father w'umugore wawe spiritually speaking urumva ni Imana sivyo. Ariko ngo niwa shaka umuntu adakijijwe Satana azaba risobuka ngo numusanga muri sano rero ngo ntudutangare kuko he is part of the family. cyangwa akaza gusura umukobwa akaza gusura umukobwa we niko bimeze. Don't be shocked. Rero identity ni ikintu gikomeye kubanza kumenya identity yawe ukamenya n'uwo muntu mushakanye kugira ngo habeho aniko. But then I want to ask a question. Sibyo. Aniko kuba muta atari destiny helper wawe. In other words, kuzagufasha. Ese wowe uri urubyiruko ntago urabona umuntu. Naza uzabimenya gute koko? Ko uyu nguyu what kind of wisdom of destiny uzakoresha kugira ngo umenye ngo uyu nguyu niwe koko. Niwe Regis niwe. He's the one. Nzabimenya gute? I want to hear from a man's perspective. Jewe reka ndiye kuvuga iby'abandi. Reka ndababwira ingene namenye ko Maya ari umugore wanje. Sivyo? Twari baraje nkora ibikorwa byo kuririmba n'ibindi. So ibikorwa byo kuririmba naba mfise korali rero hari gihe nasanga ari 95% abakobwa. Kamenya nese hama nibaza kwireka abakobwa benshi ariko maze kugira mariage byaciye bihinduka ciba the opposite ngira murumva ivyo nshatse kuvuga ariko ndibuka umunsi Maya duhura ikintu cya mbere cyabo yaravuye muri Zambia hanyuma turahura twabaye turi dutegura concert ndibuka twabaye ku munsi wa mbere dufite concert ku wa gatanu sinzi ikintu cyanjemo yaraje nk'umushitsi ndamubwira ngo senga ndamuha mikro ngo asenga muri ako kanya ariko arasenga umva
arasenga urazi hamwe ndatakara ndibura mu isengesho ariko ikintu numvise kibcemezanya n'umutima wanje aravuga ngo uyu muntu azogusengera numva muri esprit yanjye aravuga ngo uyu muntu azosengera igikorwa muri cyane numva ngo uyu muntu azosengera urugo kandi niko bimeze by'ukuri urumva numvise mbaye atire n'icyo kintu n'ubwo buzima bw'umuntu asenga bw'umuntu kuko nawe yinzi nari maze kumenya umuhamagaro wanjye hari n'umuntu umwe yari yarigeze kumbwira ngo reka ndabireka ariko hariho umuntu yigeze kumbwira ikintu akikimbwira numva ati uyu muntu ntabwo twobana kuko yaravuze ikintu kiri against my calling against my identity ndavuga none umuntu nitugera hari imbere ntitwaba usanga twabipfuye urumva so rero numva umenga kuvuga ngo destiny helper it's not selfish so kuvuga ngo ndiko ndashaka ko uyu muntu ambera umuboyi cyangwa umuyaya wo muri calling ahubwo no kuvuga ngo wowe ibintu nka Tracy Imana yashize muri wewe kuko you have to be accountable urumva nubifata ukabitereka mu maboko y'umuntu ko mu bumwe you become one iyo rero mubaye one no kuvuga ngo amazi na coca iyo bibaye one ukabivanga ntubu kibonye amazi ntubu kibonye na coca ahubwo ubonye amazi ya coca sivyo ako kantu karakomeye izo identity kuko ari n'ibintu abantu bakunda kuvuga ngo yaravye umuntu ngo yamukunze ngo that's it oya menya umuntu menya identity yiwe kindi gikomeye menya umuntu ari kwajaye menya umuntu ari kwajaye kuko ico kintu utakimenye hari gihe umuntu azokubwira ngiye Iraq ukaba shocked ukavuga ngo ya jewe ndasigara hano. Ikindi nakongeraho kubyo Fabrice avuze ntekereza ko mu bibazo bigora urubyiruko nicyo yarabajije nzabwirwa niki nzabigenza gute nzabwirwa niki kuyu muntu koko ariho tujye ariko buriya mu kubyoroshya ibuka your identity yuko uri umwana w'Imana ubaze papa ese ibintu ujyamo byose by'ubimenya gute ko ari byo ugomba kubamo so hari igihe rero iki cy'urugo tugikomeza cyangwa tukacyoroshya ariko mu by'ukuri it's all about our identity n'urugendo tugendanye mwibuke icyo navuze ntangira ngo identity yacu ituruka mu mubano dufitanye n'Imana so nimba mfitanye umubano n'Imana izambwira ntabwo ndirasoma muri Bibiliya ko Adamu yamaze igihe kinini avuga ngo ariko ubu kunteye ikinya ngo buriya ninza kukivamo ndabwirwa n'icyo umugore uko bimeze uzi ko Bibiliya itanavuga ngo yavuye mu kinya hanyuma Imana iza gukora introduction ntabwo yaramurebye gusa amukubisa amaso umutomu urapfupfunuka atangira kuvuga karako mu marange n'ibindi byose so icyo yavugaga rero ni ikintu gikomeye we need to know who we are we need to know where we are going nsoreze kuri aka kantu umubyeyi wanjye wo mu mwuka yambwiye kera avuze ngo niba uri gusara muri Kristo ukaba ushaka ko mujyana ntuzarebe inyuma uzarebe iruhande rwawe urebe undi uri gusara kandi asara yerekera mu cyerekezo uri kujyamo hanyuma kuko nibeshye ukareba inyuma ushobora kuzafata umuntu uzagusubiza inyuma nibyo yavugaga bya incompatibility kuko ashobora ntabwo ari ukora ibyo ukora ariko umuntu uzaza mugafatanya kugira ngo mubashe kugendana kuko urugendo rw'urugo bavande nta second sitting ibamo nta deuxième session ibamo niba nta deuxième session ibamo rero biravuga ngo take your time no rush ariko ntugire ubwoba if your father loves you Yesu yigeze avuga ikintu gikomeye avuga ngo muri abantu babi ngo ariko ngo abana banyu babasaba ibintu mukabiba kuki jewe mu ntekereza ko ndi mubi ku buryo ari musaba data atazayo murakoze cyane murakoze ndumva twagize ikiganiro kiryoshye turakomeje hari ibindi biganiro bizakurikira biraza gufata igihe tukora bino biganiro mukomeze mudukurikire kuri no channel twagira ngo dukomeza kugira ngo mbere yo gusoza iki kiganiro turagira ngo twakire umushumba wacu atubwire ijambo rya nyuma atubwire ibindi bijyanye n'ibi bintu twumvise ibintu bikomeye cyane ariko ndibaza neza ko umubyeyi wacu ari n'ikindi yakongeraho kidasanzwe kuri ibi bintu twumvise
kubera impamvu twagize ibihe byiza ndibaza ko n'ibi bintu twagiye twumva yewe uzajya ubyumva ubikurikire mu bice bice tugize umugisha kuko ibintu twumvise dushobora no kubishyira mu mantuza atandukanye bikazagenda bidufasha rero kubigira ndumva ari byiza kandi n'ibyo abantu bahoze banse bavuga ati ariko biriya bintu mubica tukibikene mubica tukibishaka ariko noneho twagize umwanya uhagije ndumva twumvise ibintu byiza cyane reka nzakomeza ibindi kwa gatanu utaha ariko uyu munsi tube tugesheje ahangaha nagira ngo mbashimire Imana ibahe umugisha dukomeze kubana muri My Identity kandi ni ukuri dukomeze no gusenga hamwe kugira ngo urubyiruko cyangwa se imiryango itandukanye cyangwa se abantu batandukanye bakomeze bamenye abo bari bo muri Kristo gusa icyo nakubwira wowe uri uradukurikira wenda ari nubwo bwa mbere umenye ko ugomba kumenya ko Imana igukunda kumenya ko Imana igukunda ukamenya ko Kristo yagukunze ukabimenya neza bitandukanye n'ibyo abana b'abantu bakubwira kuba gukunda gusa nabyo numva byatuma ubasha guhagarara udakangwa n'ibiri inyuma bitandukanye kuko ufite ijwi riva imbere rikubwira ko Kristo agukunda Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubagira neza mu izina rya Yesu amen.